twihuta cyane tureba ibivugwa ibiri kuvugwa hanze ahangaha tureba ibiri kuvugwa hanze ahangaha nkuko rero mwagiye mubyumva nyuma cyane y'igitaramo nyuma yo gutegura igitaramo cyo gukusanya inkunga yo gufasha umuryango w'umuvandimwe witabye Imana hagakusanywa amafaranga menshi cyane ayo mafaranga agatangwa cyangwa se bikagenda gute ubwo ngubwo nyuma hagiye haza kuvugwa ibindi bintu byinshi cyane comment zabaye nyinshi ibitekerezo byabaye byinshi ibibazo byabaye byinshi hanyuma n'ibisobanuro byabaye byinshi uwo ninde rero igitaramo ni ikihe umuvandimwe witabye Imana bafashaga umuryango we ninde ibyo nibyo tugiye kubaramburira mu kiganiro kuri Rukumbi TV The Highest Rukumbi kora subscribe ukande kukazogera ubundi ukande share ushyiremo igitekerezo muri comment yawe ubundi twimanukire tuvuge ngo ewana ibintu ni bom uwo nguwo rero ninde tugiye kureba ibigwi bye ni umusore aka inde harya yakujabutse oye higa nawe manu nyiba mujyango update none se wowe genza kuri kamera za Rukumbi TV gihe nawe usange ndimo ndivugisha giye nyine mari nawe ujye uvuga mwana abantu bakumbe mba mpari ariko tuba turi kumwe ntahari alright mba ndi kumwe n'umusore wanjye rero hano urumva zibari hard talk tuba turi mu biganiro turimo turyoshya turimo twimanukira turimo twenjoyinga n'ibiganiro bya Rukumbi TV turimo twenjoyinga turya ubuzima turya ku yacu dutwika twimanukira twarayakore Imana ntago dusabiriza Imana tuba twatwitse sibyo cyane tugenda turya ku yacu tugenda twenjoyinga ariko tunagerera y'abanyarwanda tubashakira ibiri kuvugwa hirya no hino bamwita Nemeye Platini aka Baba ejo bundi nkuko mwabibonye rero yateguye igitaramo avuga ati umuvandimwe twarakoranye twarabanye twarasangiye twararanye imihanda twararanye amajoro twaratigitanye twagize gute umuvandimwe atuvamo yitaba Imana imuhuruhuko ridashira hanyuma aravuga ati ariko yasize umuryango uyu muryango we kandi ukeneye kubaho mu buzima bwiza hanyuma umugabo agira gutya ategura igitaramo akusanya amafaranga menshi hari abitanze amafaranga hari abahagurutse batanga miliyoni miliyoni imwe miliyoni ebyiri miliyoni hanyuma amafaranga aragenda aba icyo bita ngo ni akavagari amafaranga bakavagari ziba miliyoni 10 hanyuma rero ikiri ubu ngubu ni ukwibaza ngo hari abari kwibaza ngo ese ari amafaranga yaratanzwe hari abafitweho ikibazo ese buri ari amafaranga runaka yaratanze ese ari amafaranga buriya uwayatanze yageze aho agomba kugera ibyo ni ibintu abantu benshi bakomeje kwibaza ese wowe udukurikiye urabyibazaho iki urabyibaza ute ese wowe urabona koko ari amafaranga abantu bayemeye kuyatanga barayatanze ese umuntu udukurikiye ushobora kuba afite amakuru kuri icyo kintu yajya muri comment akatubwira ati amafaranga yaratanzwe runaka amafaranga yemeye yarayatanze runaka amafaranga yemeye yarayatanze runaka amafaranga yemeye ntayo yatanze hanyuma icyo gihe natwe tugafata iya mbere tugashima runaka tukagayana runaka bajya bavuga ngo guhiga umuhigo utazahigura birutwa no kutawuhiga uriya muryango rero ni abana bato bagikeneye kwiga bagikeneye amashuri bagikeneye uburere bagikeneye kumera neza umuvandimwe rero yitabye Imana ariko yasize abantu yarabanye ntabwo yagiye gusa yasize izina yasize inkuru nziza imusozi yasize umuryango uwo muryango we rero ni umuryango nyarwanda ari nayo mpamvu
abantu bagifite ibitekerezo by'ubutwari nka Platini, umugabo w'intwari cyane, umugabo w'inyangamugayo, umugabo rwose w'intarumikwa, umugabo utarya indimi, umugabo ufata imyanzuro, umugabo uzi gutekereza. We yaratekereje avuga ati aba bana ni ab'umuvandimwe, reka mbikore gutya. Na bariya bitanze ari amafaranga bayitanze kuko Platini yari yabanje gutekereza hanyuma arategura, sibyo? Hanyuma reka rero uyu mugabo tumushimire. Buri muntu wese ufite icyo yavuga kuri Platini cyangwa se kuri kiriya gitaramo Platini yorganizinze cyo gushaka ubushobozi bwo kugira ngo abana b'umuvandimwe, umuryango w'umuvandimwe bamere neza, babeho neza. Nabonye umugore wa Jay Polly yarapfukamye agira gutya, azamura akaboko, ashimira Imana, ashimira n'abanyarwanda bose, ashimira n'abantu bose bagize igikorwa cy'ubutwari cyo kwitanga, cyo gufasha umuryango. Rero natwe biriya nakagaruka, umuvandimwe ntago azatuva mu mutwe, ishusho ye ntago izatuva mu maso, kandi umuryango we uracyakeneye imbaraga zacu, uracyakeneye imbaraga z'abanyarwanda. Ntago ari ngombwa ngo nujya kugira icyo utanga ngo ujye kuri kamera cyangwa ujye muri show, ariko igihe cyose wamaze kumva agaciro k'umuvandimwe, agaciro k'umuryango, agaciro k'ikiremwamuntu, agaciro k'umwana by'umwihariko, nawe ugira gutyo ukavuga uti reka nkore igikorwa cy'ubutwari kimeze gutyo. Rero twebwe nibyo twavuze mu kiganiro cy'ubushize cy'umugabo wagize gutya, abonye ubushobozi Imana rwose imuhaye imbaraga zo kugira icyo ageraho, agira gutya aravuga ati uyu mubyeyi yarandeze, yareze abandi, yagize gute, yagemaze kugera mu zabukuru, reka mushyire ahantu hazima asazireyo, hanyuma tuzamuherekeze tumukura ahantu hazima. Ese twebwe turabura iki? Ese wowe urabura iki? Ese uriya arabura iki? Ese genda abura iki kugira ngo dukomeze gukora ibyo bikorwa by'ubutwari? Nuko rero numva bimeze rwose.